Atowanganga yabura nyina wabura nyina yabura kiyango ye abari kureba bakiga TV ugwe numukuri ningashi ugutoye tuweta mu ekinimba azamwenu ekinimba iki ahi cyakomokire cyakomoko mu irisizo okiborisize turisizo kwe entezitu mwenu kibano yenda ngo entezibye kandi zihage ningashi muri kwenda kuza kweshera mwenu kwataka kuri kawe ukatera ukatera iruri ibindi izimwe zahemereza amatu zahurikiza mwene utiraka kuri kawe ukatira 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 mwene ubwire ko bwaye kiri twije twahika aha stage yo kugira ngo umukuri ningashi ka kitari ikibe kizino kitu cyo kiga cyaba patovu ishiga mwene ibikiga gene types ishatu iwe uri kumanya uri kureba bakiga TV ekiga kine types ishatu hariho ikiga cyo kutira ingana zayiga uwanyurira igahe hariho ikiga umukuri ningashika kitari hariho ikiga inanga icyo nacyo ni ikiga mwenu umukuru ugu abari kureba TV bakiga ugu n'umukuri ningashimwa aho kugwana kugamba mwiri ko gutirira mushozi umuntu ari hana kurira amanyati abari saba naba babari zo mushozi ugwa kama shobe ninga bari zo mushozi ugwa rwenkuba ninga bari zo mushozi ugwa kitambi kuri gutirira mushozi bamanya ngo abari saba bari zaha baza kweshera mbwino abari kureba bakiga TV ugu ni part of ikiga kandi kitwe abakira karicho dancers wabantu twenda ningashi uri kwenda inkomoko ya
umukuri ningashi ekinimba watwikirira buri kimwe cyona kine kitutine.